Tubanje kubasuhuza bakunzi bacu ba Holy Breakfast. Imana ishimwe ko yabarinze, hanyuma natwe ikaba yaraturinze. Imana ihimbazwe. Nkuko mubirora turi kumwe n'umutumirwa wacu tugiye kujyana ikiganiro, ariko twagira ngo tubanze tubashimire mwebwe inshuti zacu badasiba kudukurikirana, ndetse nawe wamaze gukora subscribe, n'abandi badahwema gusangiza bagenzi babo ibiganiro tuba twatambukije hano kuri televiziyo yacu. Hari abantu twashimira nk'aba Alex Kabeho, umuntu witwa Nyiratabaro, Mukagashumba Mary, Mucyo Claude, Baptiste, n'umuntu witwa Jean Pierre, n'abandi batandukanye. Tuzadufata igihe gihagije cyo kubashimira buri uko dukoze ikiganiro, kuko ni motivation. Uruhare rwanyu mwagiye mugira mu biganiro byacu, haba muri comments ndetse no gusaranganya ibitekerezo byanyu kugira ngo birusheho kubaka sosiyete tubamo, yaba sosiyete y'agakiza ndetse na sosiyete dusanzwe tubamo mu buzima busanzwe. Imana rero ishimwe, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Yego. Abasoje abayobora Holy Breakfast. Murakoze cyane. Nkaba nishimira no muri mu mukora. Cyane cyane aho kugira ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami bwamamare. Yego. Ko murabona yuko hariho imikorere mishya dushaka guteza imbere, yaho ibyobokamana bitabo gusa umuntu kuvuga ngo ndabwirijwe ndasohotse, ashobora kugira ibyo abazamo. Kandi n'uwo mugambi Kristo yari afite Satani yarogoye, yuko abantu bamubazaga kandi ari Imana, kugira ngo basobanukirwe kurushaho ndetse bakamuha n'ibyifuzo. Natwe rero turapromotinga icyo gitekerezo, twibwiye ko cyatera imbere kandi cyaba cyiza. Ari no kibazo abakristo bagize ko batigeze bigishwa mu buryo buri systematic, kugira ngo bagire ubumenyi n'icyo batasobanukiwe bakibwirwe. Usibye wenda kubabwira ngo ni ubutatu butagatifu cyangwa n'amayobera amatagatifu, which actually wouldn't help. So noneho rero icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo ibyo turabibashimiye. Tubona umwanya wo gusuhuza abacu bavuga ururimi tuvuga rw'ikinyarwanda. Yego. Ari mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, abari ku mugabane wacu mugari wa Afrika. Atangajwe nuko dufite abadukurikira. Hari umama witwa Mama Dusi, uri muri Misiri. Ntabwo yajyaga ntekereza yuko aho ngaho haboneka abadukurikira, ariko barahari. Nayo turamusuhuje n'abandi bameze batyo bari muri icyo gice cya Maghreb, ibihugu by'Abarabu biri haruguru ya Sahara. Nyuma dushuje n'abandi bacu rero bari hakurya y'amazi magari, tuziranye nta kwiganya amazina yabo kubw'igihe, ariko ni benshi cyane, bamaze kuba benshi, ntabwo navuga umwe cyangwa babiri. N'abari rero mu migabane yose uko ari 5 y'isi no mu birwa bya kure, bikikijwe n'amazi magari akikije isi. Rero Imana ibahe umugisha. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, mbifuriza ibyiza kandi mbifuriza umwuka wera bafashe ukumenya ibyo tuvuga bijyanye n'inzira y'agakiza. Murakoze cyane. Ubasuhurijemo rimwe bose, nabo nanjye nari gusuhuza, yaba ari abari i Burundi nka Bucumi Jean Baptiste, umuntu witwa Diomede, n'abandi badukurikira bari muri Canada, bari muri Amerika, bari mu Bubiligi no mu Bufaransa n'ahandi hatandukanye. Mwese turabashimiye cyane ko mudasiba kudukurikirana nk'uko Pastor yarabivuze. Pastor, nagira ngo mbere yuko dutangira iki kiganiro nkwinginge ubanze dusengere kugira ngo Imana iyobore ikiganiro. Ariko senga nagira ngo nano nasobanuye n'akandi kantu twibagiwe, nuko turaha turi amakipe abiri. Hari groupe Breakfast twakiriye, Holy Breakfast. Holy Breakfast, kandi dufite nanone n'abatumirwa bacu nanone turi kumwe, kandi nabo tugomba gusangira inkuru. Yego. Ba Pastor Peter Musisi official, nabo abakurikira ikiganiro Peter Musisi official, ikindi kiganiro bazakibona. Yego. So naho bakibona rero, batajyana handi naho kizahabasanga, kuko nivuga butumwa kandi dushaka yuko rigera ku bantu bose ku buryo bushoboka. Tunararikira abantu ko bashobora gukurikira Pastor Musisi kuri channel ye afite yitwa Pastor Musisi official, bagakoraho subscribe ndetse bagakurikira ibiganiro n'inyigisho ahatambutsa. Uyu munsi rero twahuje umurongo kugira ngo tuganire ku bibazo bigari dushobora kuza gusubiriza hamwe, ari abakunzi ba Holy Breakfast ndetse n'abakunzi ba Pastor Musisi official babashe gusubizwa. Tugwaye ikaze dusengere. Arakoze. Uhoraho Mana yacu, turagushimye kubw'uyu munsi mwiza, tunejejwe no kuba kuko turinze uyu munsi ukaba wakeye, tukaba twumva tureba n'amaso yacu umucyo wawe
izuba rikaba ryongeye kutumurikira kandi ibyo waremye tukaba tubyumvisha amatwi yacu bihimbaza izina ryawe. Shimwa rero kubw'uyu munsi, shimwa kubwa gahunda igiye kugira ngo twamaze ubutumwa muri ubu buryo kugira ngo ukoreremo nawe kandi wongere wigaragarize benshi bakwiriye kukumenya kuko turi mu bihe by'imperuka. Bara natwe rero ubare n'abandi bose bazakora ikiganiro kandi utwishimire utweze tuboneze kugira ngo tuvuge byo kuba ari iby'ubwenge bwacu ubwo bituruka mu bushake bwawe. Tubyambarije byose rero mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu, amen. Amen. Iki ni ikiganiro dusanzwe dutegura cyitwa Shiramatsiko, aho abantu bafite amatsiko atandukanye ku bibazo basanzwe bibaza. Hanyuma rero uyu munsi uri umwe mu bantu dufite bagerageza gusobanura ibintu bijyanye n'iyobokamana ndetse n'ibindi bintu abantu bose baba bibaza, yaba by'ubwenge, astrology n'ibindi bitandukanye. So wakunze gusobanura kuri ibyo bintu ku buryo hari abantu bagiye bibazaho ibibazo bitandukanye turibuze kugenda tugarukaho. Watwandikiye aranditse aravuga ngo nakurikiye ibiganiro byawe, ariko se ku bwawe itorero riracyariho ushingiye ku byakozwe muri New World Order? Itorero riracyariho kuko mu gihe hatari habaho icyo twita rapture, kuzamuka kw'itorero, itorero riracyahari. Ariko turashimangira amagambo Paulo yavuze mu buhanuzi bagomba kubaho imyaka yose, yuko nubwo bimeze bityo ibyo tubona bikaba bibabaje, ariko haracyariho urufatiro ruracyahagaze, ruriho ikimenyetso cyanditsweho ngo Uwiteka azabi. So rero ikiracyahari ko umwuka w'Imana aracyakora, aracyava convicting abantu kwihana no kwizera Yesu Kristo. So for that matter turavuga yuko itorero rigihari rwose, ntabavuga yuko ridahari. Cyakora icyo tutemeranya nacyo ni ukuvuga ngo amatorero, ukavuga amadini ahari, yaba ay'inzaduka cyangwa ayo twita mainstream, ariyo yayindi asanzwe aturuka ku bakoloni, ayo ntabwo tuyabara nk'itorero rya Kristo. Oya, kuko kuyakurikirana doctrine zayo ashobora kuzanira agakiza. Kizanira agakiza ni umuntu ukumva inkuru nziza, iyo nkuru zikamurehereza ku kwihana kubw'umwuka wera, akakira Kristo mu bugingo bwe, akaba cyari mu igishya. Iyo niyo twite itorero kandi niko Bibiliya rigaragaza. Ibitandukanye n'ibyo rero ntabwo tubyemera. Niyo mpamvu tutemera imvugo ivuga ngo buri torero ngo Imana ngo Yesu azakuramo umugeni we. Ntabwo ndemera yuko uruhande rumwe yuko azakuramo umugeni we, ariko sinemera yuko ari mu buryo bw'imyigisho rya torero n'imigambi yaryo, ahubwo bizaturuka gutoranya kwa Kristo. Umuntu ashobora kuba ari mu idini iryo ari ryo ryose, akumva ubutumwa bwiza, agakorwa ku mutima, akiyunga n'Imana muri Kristo Yesu. Ibyo rero icyo sinagihakana. Ashobora kuva amadini ayo ariyo yose. Benshi bava no mu mapagane batizera, cyangwa se mu madini tuzi yayobye, ariko bashobora kuvamo bagakizwa. Ariko tutavuze ngo iryo dini riri hariya turigise itorero rya Kristo twaba turihemukiye. Ntabwo twatuvuze neza uko ibintu bimeze. Ariko ntekereza ko ikibazo kijya kinabitera hanini ari uko abantu batazi gutandukanya itorero n'idini. Ubundi bitandukanira he? Aho ritandukanye haroroshye cyane. Idini ni ikintu, ni organization cyangwa ni ishyirahamwe rishingiye ku mahame yashyizweho, uyakurikije akababaye umunyedini w'iryo dini. Ubundi baryita n'itorero, bakaribatiza ngo n'itorero, ariko n'inyito y'abantu. Ariko dukurikije icyo birivuga, itorero ni rigizwe n'abantu babyawe n'Imana. Abantu babyawe n'Imana rero Bibiliya isobanura neza yuko abo bantu ubwabo baba babizi, kuko Bibiliya irasobanura iki kintu. Yaba twajya tuyera umwanya wo kwiga Bibiliya tukanayisoma, turebe mu Baroma igice cyaho cya 8. Ahangaha mu Baroma igice cyaho c'8 hari amagambo twibwira ko yagira icyo amarira abayumva, aho dusanga mu gice cyaho umurongo waho wa 19 wa 16 haravuga ngo umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turi abaragwa b'Imana, turi n'abaraganwa Kristo, niba tubabarana nawe ngo duhabwe ubwiza nawe. Aya magambo urumva yuko akitugira abana b'Imana. Umwuka wera ubidushima, kandi kigaragaza yuko niba koko ari byo
kizagaragarira ku buryo bugaragara amaso y'abantu agaragarira nuko tubabarizwa hamwe nawe mu mibabaro ye, tutamuhemukira, twamamaza ukuri kwe, tutitaye uko isi tubona cyangwa tutitaye ku ngaruka z'ibyo tuvuga, mu rwego rwo guteza imbere kumenyekana kwa Kristo, kuko nawe yarababajwe mu gihe yagerageza guteza imbere kumenyekana kw'Imana, kandi Kristo niwe shusho y'Imana itaboneka. Yes. Uko nasubiza. Hari umuntu uherutse kutwandikira, ni nawe warayizinze iki kibazo, avuga ko ahubwo ngo hariho ngo amadini aranayavuga, Islam, Catholic, ndetse sinzi n'irindi dini yavuze, nuko comment nariho nyishyikira vuba hano, ariko aravuga ngo andi yose asigaye ni amatorero. Iyo ni icyo kintu yavuze, ni imvugo twamenyerejwe kuvuga, kuko hano mu Kinyarwanda cyangwa mu Rwanda hari ibyitwa amadini n'amatorero. Iyo bagiye kuvuga, iyo baje ngo amatorero, barakubwira ngo ni amatorero ngo y'abaprotestante. Ni ukuvuga ngo idini ni Isilamu na Gatolika n'ayandi, ariko iyo noneho bije mu baprotestante byitwa ngo ni amatorero, amadini n'amatorero. Twebwe tubibona kimwe rero, yose ni amadini, ubona aho bitandukaniye. Kuvuga gusa ko twitwa abaporoso twese duhindura itorero, oya, iyo ni imivugire ya kimuntu no kureba kwe. Twebwe tuvuze icyitwa itorero, definition y'itorero dukurikije Bibiliya, nuko umuntu itorero rigizwe n'abantu Imana yabyaye, bayibereye urubyaro, kandi bahawe umwuka wayo. Niyo mpamvu Bibiliya isobanura neza ikavuga ngo Kristo niwe mutwe w'iki w'itorero. Nta nubwo ivuga amatorero, ivuga itorero, niwe mutwe w'itorero. None iryo torero rikaba umubiri we, ni nayo mpamvu ryitwa umugeni we, yuko mu gihe gikwiriye rizamusanga akabana ryo by'iteka ryose. Ntabwo rero twahemukira abantu bigendera ngo tubabeshye yuko abo ngabo ari aba Kristo. Ndagira ngo na kino kiganiro ibibazo uyu muntu yabajije bizafasha n'abandi benshi bafite bene iyo myumvire, bisuzume barebe niba koko ari aba Kristo. Umuntu ugiye kumubaza ni igihe cy'yabyawe n'Imana akaba wa Kristo by'ukuri, benshi ntabwo bazi ibyo ngibyo, kuko yaravutse avukira mu idini rya se na nyina, sibyo se? Baramubatiza, arikuriramo, arisaziyemo, arirongoreyemo, araryitirirwa. Ariko twebwe tubara umuntu wumvise ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butandukanye nanone n'imikorere iriho muri kino gihe yiyogeza butumwa cyangwa yibwirizwa butumwa y'abantu guhururira ibinyoma. Bakabwira ngo nimuze murebe ibitangaza, nimuze murebe hano Yesu kiza, utanga abagabo, utanga abagore, utanga za promosiyo. Uwo nguwo ntabwo ari Kristo twe twabwiye, uwo ni Yesu wundi, kuko Paulo yaravuze ngo uzababwiriza ubundi butumwa butari ubwo twabwirije avumwe. Uwo rero Yesu wundi, uwo nguwo n'uhagarariye bene ubwo butumwa buzanira abantu kuvumwa. Niyo mpamvu hari abinjiriye muri iyo nzira, ndetse abo ngabo Bibiliya ivuga yuko ari abisi. Kuki ari abisi? Nuko iyo bababwiye iby'isi baranezerwa, kandi bigishwa na bene wabo basangiye gukunda isi, kuko tubibona mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 duhereye ku murongo wa 4 kugera ku murongo wa 6. Dushobora kuhasoma mu rwego kugira ngo abacu biborohere kumva ibyo dushaka kuvuga. Yego. Haravuga ngo Yohana igice cya 4 umurongo wa 4 kugera ku murongo wa 6. Aravuga ngo bana bato muri ab'Imana, kandi ba bandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Abo n'abisi dore ikibaranga. Nicyo gituma abavuga iby'isi, nicyo gituma bavuga iby'isi, kandi abisi bakabumvira. Aho kantu urakumva neza. Yego. N'abisi iyo bavuze iby'isi, abisi barabumvira. Ariko twebweho turi ab'Imana, kandi uzi Imana aratwumvira, naho utari uw'Imana ntatwumvira. Icyo nicyo kitumenyesha umwuka w'ukuri n'umwuka uyobya uwo ari wo. Aha rero birumvikana neza, umwuka uyobya nawo ni umwuka ntabwo abantu bawubona. Uwo rero ukorera mbatumvira. Nuvuga iyo uzanye iby'Imana bagutera umugongo. Ugiye ugakora igiterane
ugatubwira uti muze mwumve ijambo ry'Imana, ntabwo bari buze. Ariko nuza ukavuga uti nimuze mwakira imigisha yanyu, nimuze uko waje si kuri busubireyo, inyatsi zawe ubumuga bwawe urabusiga hano, uramuha garanti nkande ko ntabwo uri Kristo. Wewe mubwira aze yumva ijambo ry'Imana, nayigandukira. Imana ntabwo itanga ruswa, nta nubwo isheshenga abantu bakunde bayumve, ahubwo Imana yinginga abantu kugira ngo biyunge nayo muri Kristo Yesu, bashobore kutazarimbuka. Kandi umugisha basezeranya ni ubugingo buhoraho. Ntabwo umugisha ushingiye ku bifatika byo mu isi, urubyaro, abagore beza, abagabo, amazu, amamodoka, oya. Ahubwo ibyo ni bifatika by'isi. Ni bande babyigisha? N'abisi. Sibyo? Nibabyigisha abandi bene wabo bisi nkabo. Kandi bose birivuga ngo bari mu mubi, kuko batari muri Kristo Yesu. Niba rero bari mu mubi, igihe kizagera barimbukane mu mubi. Niyo mpamvu tubabwiriza iby'ubwenge kandi iby'ukuri kugira ngo bibafashe. Tukiri aho ngaho uvuga iby'ibitangaza ndetse n'imirimo abantu bakomeza gukoresha, hari waduhaye nawe commentaire avuga ku bijyanye n'ubuhanuzi. We yavugaga ko ushobora kuba utemera ubuhanuzi, avuga ngo ese ubuhanuzi kuri wowe wumva bukibaho? Biracyashoboka ko haba hakiriho abahanuzi? Ibyo bibazo ndabikunda cyane, kuko abantu benshi iyo bimise vuga ngo ubuhanuzi buriho burapfuye, bahita imbonera hamwe bavuga ko nkubise ubuhanuzi. Kandi ubuhanuzi bo icyo bita ubuhanuzi si ubuhanuzi. Yaravuze ko ibyo bita ubuhanuzi ni indagu. Ni byiza ko gutandukanya rero indagu n'ubuhanuzi. Tugomba gutandukanya Yeremiya na Nyirabiyoro, kuko bombi babayeho kandi bavugaga ibintu kandi byasohoye. Nyirabiyoro se yavuze tumwite umuhanuzi se, yari umupfumu kandi yararaguraga akamenya ibizaba. Imana ntabwo yishimira abantu baraguza, ntabwo yishimira n'abapfumu. Uzahaguruka kuragurira abantu. Isirayeli iryo jambo rirahari. Iyo turebye ijambo ry'Imana dusanga, kuko hari ubwo batekereza ngo wenda ni ibintu duterura gusa tugashyiraho, tuba twarabibwiwe n'umwuka. Igice cya 18 cya 13 kiravuga ngo mu kihe gitabo? Gutegeka kwa kabiri. Yego. Igice cya 13 noneho turebye umurongo waho wa mbere. Aravuga ngo icyo mbategeka cyose mujye mucyitondera, mucyumvire, ntimukacyongereho kandi ntimukakigabanyeho. Aramanutse ku murongo wa kabiri, insanganyamatsiko hanga yaravuze ngo ibimenyetso by'abahanuzi b'ibinyoma. Umupfumu n'umuhanuzi w'ibinyoma bashobora gusa ko bibakorera Satani. Anavuze ngo muri mwe nihaboneka umuhanuzi cyangwa umurosi akakubwira ikimenyetso cyangwa igitangaza, icyo kimenyetso cyangwa icyo gitangaza kigasohora, icyo yakubwiye agira ati dukurikire izindi mana izo utigeze kumenya tuzikorere, ntuzemere amagambo y'uwo muhanuzi cyangwa uwo murosi, kuko Uwiteka Imana yanyu izayibagerageza umenye yuko mukundisha Uwiteka Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu, kandi Imana yanyu muyubahe, mwitondere amategeko yayo, muyumvire, muyikorere kandi muyifatanyeho akaramata. Kandi uwo muhanuzi cyangwa uwo murosi bazamwicire, kuko azaba avuze ibyo kugumeshereza Uwiteka Imana yanyu yabakuye mu gihugu cya Egiputa, ikabacungura mu nzu y'uburetwa, ndetse n'ibyo kubatesha inzira Uwiteka Imana yanyu yabategetse gucamo, aba ariko mukura ikibi hagati muri mwe. Ahangaha aya magambo bisaba kuyasobanurira umuntu neza yumve ko ni amagambo akomeye, ni amagambo y'ubwiru. Ahangaha haravuze umuhanuzi cyangwa umurosi, kandi azakubwira ikintu gisohore, nyamara azaba akoresheje amayeri agutandukanya n'inzira y'Uwiteka. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuguhanurira akakubwira ikintu, kandi icyo kintu kuko kikaba, noneho cyamara kuba, ariko mu kugikurikira umwuka umurimo ukaba ari umuyobya kugira ngo adakurikira Uwiteka Imana. Ya nzira Kristo yadushiriyeho akaba arayigutesheje. Iyo turabisezerano rishya, abisezerano rya kera bagomba kwifatanya n'Imana akaramata binyuze mu mategeko yayo. Ni muri urwo rwego rero
tutemera neza iyo tumaze kubona yuko ibyo bintu bivuzwe mu by'ukuri bidukura ku mana nyayo bikadushyira ku yindi mana itari iy'ukuri. Ngiye kuguha urugero. Umuntu arakubwira ati jyewe kugira ngo imana nyikorere, njya mbona abahanuzi bameze batyo, yabanje kunyicira umwana, irangije sinayumvira, umugabo wanjye mukubita mu muriro arashya. Urumva iyo mana avuze? Iyo ntabwo ari Uwiteka. Noneho nindangiza ibyo umubwiye ndabikurikira nk'ibivuye mu kanwa k'Uwiteka. Mu yandi magambo, mu mayere arimo aramvana kuri Kristo ankurikize kugira ngo nkurikire imyuka y'abadayimoni. Si nkabyo byabaye kuri Yeremiya? Byabaye kuri Yeremiya? Urabajije? Nubwo si nka bimwe byabaye kuri Yeremiya, n'ubundi nawe yashyirwa mu nzu y'imbohe n'ibindi byakurikiye ubuhanuzi bwe. Ariko ntabwo ari Imana yamushyize mu nzu y'imbohe. Yeremiya yashyizwe mu nzu y'imbohe kuko kubw'ijambo ry'Imana yabwiraga Abayuda. Ibyo ngibyo rizize ijambo ry'Imana na wa wundi wishwe n'Imana biba bitandukanye n'uko Imana tuyibona. Twebwe Imana tuyibonera muri Kristo Yesu, mu isezerano rishya. Yego. Uko ikora. Imana y'urukundo n'imbabazi. Ishatse kwica abantu yabarimbura. Yari yewe umuntu ugeze kumbwira, kandi n'umukozi w'Imana ukomeye, ambwira uburyo ngo yanze kumvira ijambo ry'Imana ngo ajye kuyikorera, ngo ajya gucuruza inka. Icyo Imana yakoze, yubitse imodoka yari yuzuye za nka, n'abandi bantu bari kumwe nawe barapfa, ariko we ararokoka. Arangije abona kumvira Imana ngo niwe yamubwiye ibyo. Tugomba gutekereza iyo Mana yica irimbura abantu ni ese we ibyo agaburira abantu b'Imana aragaragaza se Imana y'ukuri ibonerwa muri Yesu Kristo, cyangwa aragaragaza abadayimoni bashaka kugerageza abantu? Uzumva bavuga ngo Imana yamwatse akazi, abandi ngo yaramuhombeje. Hariho n'imvugo ivuga ngo Imana igukunda igira ite? Iraguhombye. Akugira guhombe. Akugira guhombe. No, that's not the way forward. Imana iguhamagaye, iguha kuvuga ubutumwa atari uko wahombye. Njye ntabwo nahombye byo kuvuga ubutumwa. No. N'ubu sinahombye n'ubundi. Tubyo nakabaye nkora. Ariko Pawulo avuga ko yahombye, ibyarinda muze bikamuhindukira igihombo kugira ngo akorere Imana. Tugomba kumenya igihombo yahombye icyo ari cyo. Yahombye idini ry'Abayuda. Kuko ryari rimushyigikiye, yari umutware, yahawe ubutware n'abatambyi n'abakuru, yari ikirangirire. Kandi wibuke yuko ntabwo idini yari yarihemukiye. Arasobanura neza ngo iby'amategeko yigishaga by'idini ry'Abayuda, ni ukuvuga ngo we yari inyangamugayo mu gukiranuka kwazanwaga n'amategeko. Noneho yiyemeza kwisiga ubusa, akurikira byose arabita kugira ngo aronke Kristo. Aratukwa, aragawa. Pawulo wari igitangira, wagiraga igikundi cy'ingabo yayoboraga, ahinduka noneho wa wundi uhisha ingabo ze, wabaye imbuga yirukanka ahunga kugira ngo ataboneka muri ba bantu, asekwa, atagaciro mu yandi magambo. Tugwije abahanuzi muri iki gihugu benshi, bamwe banavuga ku gihugu, abandi bakavuga ku itorero. Urabazi bamaze iminsi bariho, ngenda bumva benshi. Bariya bo bafata ute, ni bahanuzi cyangwa ni ikindi kintu? Ntabwo navuga muri rusange 100%, ariko ngewe wabo numvise benshi ni abapfumu. Kandi uzasanga buriya buhanuzi akenshi bugizwe n'abagore 80% niba ntibeshye. Usanga ari igitsina gore. Kubera iki? Iyo tujya inyuma tugasubira mu myizerere y'abasogokuruza, aya madini ya Gipantekote yamaze kuva ku murongo wa Bibiliya n'umwuka w'Imana, asubira ku myuka, ariko ntiyabimenya. Kandi Bibiliya iravuga ngo mujye mugenzura imyuka. Icyo ntabwo twacyitayeho. Umwuka uraza tugakoma mu mashyi. Kandi Bibiliya itwigisha ko mujye mugenzura imyuka ko itavuye ku Mana. Kandi yaduhaye n'impano yihariye yitwa umwuka kagenzuzi wo kurobanura imyuka. Ariko ntituyikoresha. Ahubwo tuba turwana ngo twumve uturagurira. Kuko bifasha gukurura abantu bakaza mu idini, bakaba benshi. Cya kabiri, dukomeza gukomera twitwa itorero ry'umwuka, kabone naho umwuka w'Imana baratuvuyemo. Ibyo rero bikaba ari byo bigwiriye cyane mu madini twitiriye Pentecote. Ahandi mvuga Pentecote abantu bumve ubugari, kuko hari abantu bumva Pentecote bakanyumva nk'idini nka sinzi, wenda nka ADPR niyo babona nka Pentecote, niyo abanyarwanda benshi niyo bemera batyo. Ndavuga Pentecote bivuza abantu bose bagendera kuri gahunda y'umwuka wera. Amacyaki, abantu ba ADPR, umuriro wa Pentecote,
ngira ngo n'ayandi menshi yagiye yiyomora kuri ADPR ngira ngo arahari nayo cyangwa Pentecote nyarwanda. So ibyo mbashaka kugira ngo abantu benshi kuko hari benshi bafite bari muri icyo kibazo cya bracket y'imyumvire batarengaho kugira ngo babyumve babisobanukirwe. So tuzumva abantu bahanura muri ubwo buryo, ariko mu by'ukuri ibyo bavuga ntacyo bihuriye n'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Baravuga bakavuga igihugu, bakavuga abantu, kandi bakavuga Imana uburyo ije gukubura, uburyo ije gukubita itababarira, uburyo bene nk'ibyo ngibyo. Noneho bayihereye kuri ibi byaje za covid zaki, kandi ibyo ntibabihanuye mbere yuko ibyo biza. Hari umuntu wahanuye bwa mbere w'abo bantu ahanura aravuga mu Rwanda iyi ndwara ije nta kizakora, iyi ndwara ije iraje nta n'umunyarwanda n'umwe izica. Yari ariho hanura cyangwa yarahanuraga? Ni umuhanuzi nk'uko Imana yamubwiye. None abantu barashize bapfa. None se ubwo abo ngabo bene nk'uwo biravuga ngo bene nk'uwo numbona ntukabure kumwica kuko azaba ayobya abantu. Ariko hari n'abahanura ibindi bigasohora hano. Ndakwereka yuko nakubanje kubwira yuko bishobora gusohora. Ariko kuko yabikubwiye agutandukanyije n'Imana ntabwo wabyubisubira kubwira. Yego. Niba akubwiye ngo Imana yabanje akavuga ati je Imana njya kwikora yabanje rampombye, yabanje yicira umwana. Hari umugabo ujye uvuga ngo yamwiciye abagore babiri. Ni nawe umwe ni muhanuzi bakusinya mbona abagabo bahanura ko we naramubonye. Ni bake cyane abagabo icyo nakubwiye. Imana yagombye kumwicira abagore babiri. Gusa abagore yabicira kubera iki? Yabicira kubera iyo ni Imana se yihe? N'Uwiteka Imana tuzi tubona muri Kristo Yesu. Ngira ngo baba bagendera nk'uko yahamagaye Yona ikatuma bya bindi byose uzibiba kugira ngo imuhamagaze imbaraga wenda kugira ngo akunde ayikorere nyine. Hariho rero abantu basetsa. Twe turabisezerano rishya. Mvuze nahuranyije nubwo Yona tamwishe. Nta n'abantu bari kumwe nabo ntiyabishe. Siyo gusa imizigo bajugunye. Kimwe na Paulo nawe yarahanuye abantu bari bafite imizigo yari afite bayijugunya mu mazi. Ariko abantu bararokoka nta muntu n'umwe wapfuye. Kandi soko bose barabakiranutse. Nuko Paulo ari kumwe ntabwo Imana yica. Turi aho ngaho abo bahanuzi badufite uyu munsi. Ubagereranya n'abapfumu, kandi hano dufite abahanuzi tukagira abapfumu, dufite ba Sarongo biyizi nk'abapfumu banabivuga, tukagira n'abandi nyine bahari bitwa abahanuzi. Nibyo, ariko burya bose ni bamwe. Bose umwuka the source umwuka bafite n'umwe niho turebera ibintu. Tugiye kureba amagambo ya Yesu kuko twe turabisezerano rishya. Tugiye kureba uburyo Yesu yakoraga n'isomo yadusigiye dusanga muri Luka igice cya 9:51. Haravuga ngo abasamariya bima Yesu icumbi. Abantu bigometse ku Mana kuko bimye Yesu icumbi. Ku 51 ngo nuko iminsi yo kuzamurwa mu ijuru yenda gusohora, agambirira kujya i Yerusalemu kandi abikomeje cyane. Atuma integuza imbere ye ziragenda zijya mu kirorero cy'abasamariya kumuteguriza. Ariko ntibamwakira kuko yari yerekeye i Yerusalemu. Abigishwa be aribo Yakobo na Yohana babibonye baramubaza bati, databuja, urashaka ko dutegeka umuriro ngo uve mu ijuru ubarimbure nk'uko Eliya yabikoze? Ariko arahindukira arabacyaha ati, ntimuzi umwuka ubarimo uwo ari wo, kuko umwana w'umuntu ataje kurimbura abantu ahubwo yaje kubakiza. Nuko bajya mu kindi kirorero. Amen. Aha urumva abangaba bagiye bavugaga bifashishije ibyabaye kuri Eliya umuhanuzi. Kandi nawe yari umukozi w'Uwiteka ntabwo tumuhinyura. Ariko mu isezerano ry'amategeko iki nicyo we yakoze, kandi icyo yakoze cyari kijyanye n'icyo gihe. Abangaba nabo baramubwira dukore nk'icyo yakoze. Arababwira ngo arabacyaha nuko yabikoresheje imbaraga zikomeye. Arababwira ati, ntabwo muzi umwuka ubarimo. Umwana w'umuntu icyamuzanye gukiza abantu ntabwo ari ukubarimbura. Rero umuntu aba bantu tugomba abantu bose bagenzura. Bibiliya iravuga ngo abahanuzi bose dukurikije uko Paulo yavuze, ntimukabuze guhanura, ariko mujye mbagenzuza, mujye mugenzura ubuhanuzi bwabo n'umwuka mwahawe azabereka. Twahawe umwuka wa Kristo. Abangaba yarababwiye ngo ntabwo muzi umwuka barimo uwo ari wo ntimubuze. Rero umwuka kandi ubwo ni Kristo ari hagati muri bo. Bari batarahabwa umwuka ku mugaragaro. Aho umwuka ku mugaragaro abaziyemo
Yohana ubwe ni umuntu wagaragaje urukundo rwa yabaye nka Kristo. Imikorere yose n'imyigishirize ye, kuko Yakobo ntiyagize amahirwe yo kubaho, yahise yicwa na Herode. Ariko Yohana yararambye cyane, kandi yari mukuru we. Bombi Yesu yari abise abana b'inkuba, bari bene Zebedayo. Rero ahangaha turabona yuko aba bana Yohana amaze gusigaraho, n'umwe muntu umaze agaragaje urukundo, niwe yigishije urukundo ku buryo buhebuje byose. Noneho ya mashyagaga yari afite akiri mu mubiri yamuvuyemo, kuko Yesu yamugiriye neza. Rero iyo twumvise umuntu avuga ibyo, aba ashaka kutuvana ku Mana tubonera muri Yesu Kristo, akadushyira ku zindi mana, kandi yitwara ngo ni umuhanuzi. Noneho yarangiza n'ibyo atubwiye tubyerekeye, iyo tangiye kumushyiramo byiringiro byacu, abaturangije akaba dutwaye ku mwanzi. Ikintangaza nuko bene nk'uwo ngo amadini niyo, kuko ubundi toro se biri ubundi yigisha iki? Umutambyi yari afite ubutware bwo gufata umutambyi akamushyira mu mbavu, kuko avuga ibintu bishobora kuba byayobya abantu. None ni abatambyi b'iki gihe, kuko tuvuga yuko Yesu ni umutambyi, yego, ariko ntuka tuvuge yuko data abangaba bafata umwanya w'abatambyi ba kera, bakora akazi kugira ngo ibyo bintu babyamagane babirwanye. Haba nibwira rero yuko kiriyo cyo guhaguruka tukareba, kandi nabo bahanura babirwanya bate? Uyu munsi dufite ba apotre, dufite abaprofete, urabazi bari mu gihugu. Ubwo navugaga abari matorero amwe afite abayobozi bahamagara ba bandi bakajya ku ruhimbi bakabwiriza. Yego. Ibyo narabibonye no mu gihe cya bubaka Gisozi. Umuntu rwose yajyaga ambwira ati rero hariya umuhanuzi yaje aratubwira yuko utazatanga Gisozi. Ubwo Gisozi ni hoteli bahubakaga, utazahita nk'amafaranga. Ubwo uravuga muri ADPR? Ubwo ni mu Rwanda rwa ADPR. Bakavuga yuko umuhanuzi kandi yavuye icyango, kuko n'ikicaro cy'abahanuzi cyemewe kurusha ahandi. Ahandi bandi baremewe wenda, ariko hari abaremewe ku buryo bukabije. Uhaturutse ntavuguruzwa. Imana iramutumye, utazayitangamo Gisozi iyo ngiyo azagusha ishyano. Hari wamwe ngo, hari wavuze ngo azapfusha ifura ye. Abantu bagatanga amafaranga mu buryo bumeze gutyo. Uvuga ngo abatambyi abayobozi bicaye hariya bareba, kuko babaga bahuje. Ubona ari iki kibyihishe inyuma? Ni umwuka wa dayimoni wo gukunda impiya kandi w'isi, kandi wo kutubaha Imana. Ntabwo ubundi umuntu muzima ashobora guhamya ibinyoma mu izina ry'Uwiteka, azi ingaruka zabyo. Kuko ubundi Bibiliya iravuga ngo Hananiya mwene Azuri amaze kuyobesha abana ba Isirayeli, abayuda kugira ngo be kumvira Yeremiya, mu mwaka wakurikiyeho yahise apfa, kuko Imana yabisezeranyije mu Gutegeka kwa kabiri. Katubiha bisome Gutegeka kwa kabiri igice cyaho cya 18, hari amagambo agira ati ngo 18:20, ngo ariko umuhanuzi uhangara kwihimbira ijambo ntamutegetse kuvuga, akarivuga mu izina ryanjye cyangwa akavuga mu izina ry'izindi mana, uwo muhanuzi azapfa. Ibi rero ni ukuvuga ngo nibyo byashyikiye kuri Hananiya mwene Azuri, kuko iri tegeko ryaramufashe. Yahanuye ibinyoma mu izina ry'Uwiteka. Birazira guhanura ibinyoma mu izina ry'Uwiteka, cyangwa ibinyoma nanone mu izina ry'izindi mana, kuko izindi mana zo ntabwo ziba zinariho. Niyo uhanuye mu izina ryazo, ubwazo ni ibinyoma, noneho ugahanura kandi ibinyoma kugira ngo abantu bakurikire. Uko abantu bahita batekereza ko noneho abahanuzi bo batagipfa, ubwo baba bahanura ukuri batagipfa. Oya, ni ukuvuga gupfa kwabo ntawe umenya umunsi bazapfira, ariko ibyago bizabashyira ntibabizi mu gukora ibintu nk'ibi ngibi. Cyakora ko turi mu gihe cy'ubuntu, Imana igerageza kwihangana. Nayo mpamvu wera nanjye nje nk'uyu munsi kugira ngo ikiganiro bacyumva, ahari aho bamwe bazihana, bakabyihorera ibintu by'ubuhanuzi batazi aho biturutse. Ese pastor, usibye yuko hariho n'akandi kantu mbere yuko nshaka kubwira, hari gahunda yateguwe na gushika abantu bifashijwe siyansi. Nibyo twita electromagnetic energy, bikoreshwa n'inzego za Illuminati zifashishijwe ikigo cya NASA. Bazohereza cyangwa barohereza abantu amajwi, kuko bafite data ya buri muntu, akakuzaho bakoresheje urushiko. Icyongereza babyita ngo ni hypnosis. Akaza rwa rushiko ukumva ijwi rikuvugiramo,
noneho ryakuvugiramo usinziriye rikakubwira amagambo ukayumva wakanguka ukumva yuko ari Imana mwavuganaga. Abo nabo barahari. Abo rero bafite ibibazo by'uko bafashwe impiri. Aharaho nabo babigenzure, hari abakoreshwa batyo, hari n'abandi bazakoreshwa batyo benshi. Hari umuntu utahita byumva kuko icyo kigo cya NASA ni ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe kwigangira ngo bijyanye n'isanzure, gihuriraho n'ibyo bintu. No, biriya bintu twe tubona uko babyita n'ibyo bigamije gukora ni ibinyoma, ntabwo biba ari ukuri. Twebwe tugomba kumenya ukuri kw'ibiriho. Niyo mpamvu twebwe turi victims cyangwa victime b'ikintu cyitwa perception deception. Kuvuga what we look at, icyo tubwira, icyo twumva si ukuri. So NASA inshingano ifite suku. Ikirere se kireba ngo ikigirite ikiga ibijyanye n'imibumbe. Oya, biriya bintu ntabwo bihuriye, ahubwo biriya bintu bigamije. Kandi baherutse no kuvumbura ko hari undi mubumbe dushobora guturaho. Oya, ntabwo bishoboka. Nibyo nabwiye abantu. Twebwe turi mu cyo bita solar system. Solar system ni ukuvuga izuba n'imibumbe ikikije. Yego. Uriya ni umuryango wihariye. Ariko uri muryango uri mu bwoko bw'inyenyeri zitwa the Milky Way. Izo nyenyeri rero kuva ku zuba, iri zuba ryacu, uwo muryango kugera ku wundi muryango, irindi zuba ryegereye, kuko zira nyenyeri ni amazuba. The nearest cyangwa umuturanyi wa bugufi w'izuba ryacu, naro ni irindi zuba ariko turibona nk'inyenyeri. Iryo zuba ryitwa Proxima Centauri. Kugira ngo urive ku zuba, uve kuri iriya zuba iringiri ureba kujya kuri iriya, umuturanyi we wa bugufi bisaba kugenda imyaka 3 n'igice, kandi ugendera ku muvuduko w'urumuri. None kuva ku zuba kugera aha ngaha tukagendera 8 urumuri, tukagendera 8. None utekereza kuva ku zuba ujya kurindi, ko rino zuba ryacu ni inyenyeri. Abari kure ku yindi muri zindi nyenyeri za kure baribona nk'inyenyeri naryo. Ni inyenyeri which twinkles, ntabwo ari icyo bita luminant bodies. Ubwo rero kugenda ukagerayo bigutwarira imyaka 3 ugendera ku muvuduko w'urumuri. Noneho mbwira uwo mubumbe data babonye wundi uriho ubuzima naho bwaba buhari, bazabugeraho ryari kandi bazabugeraho bate? Kuko n'ukwezi ubwako barabisha ntibakugezeho. Ako bakoze ibyogajuru. Icyogajuru se cyazajya urabona icyogajuru kigendera ku muvuduko w'urumuri cyari cyabaho, kinabayeho umuntu cyatwara ntiyabaho, kuko that speed is beyond. Ntabwo umuntu yayihanganira. Yahita apfa kubera uwo muvuduko, ntabwo umuntu yabaho kuri uwo muvuduko. Ikintu waruvuze cyo ku kwezi ko ari ukuri kwamaze gukwira mu mitima y'abantu, uvuga ngo nta muntu wageze ku kwezi. No, ntabwo yagezeyo. Ibyo ni ibihisho. Ni ukuvuga ngo impamvu dushidikanya ku bintu byose bivugwa, nuko bino bintu twamaze kubigenzura yuko byinshi muri byo haba harimo ibinyoma byinshi, ku buryo rero kubyiringira birakomeye. Hari umuntu umwe werekanye uri ku kwezi nta muyaga uhaba, ariko yerekanye bahashyize drapo ya Amerika, ariko bagiye kubona babona irimo irazungurika nk'ihuhwa n'umuyaga, kandi nta muyaga uhari. Ariya mafoto tubona nayahiye. Aya mafoto ko ari mu butayu bwa Nevada muri Amerika. Ko tubona n'ibyogajuru ngo Amerika yohereje kuri NASA, yohereje kuri za Mars n'indi mibumbe ngo ishobora kubaho ubuzima. Yaguri ibyo bishobora kugenda koko byo ndabyemera, no kwezi cyogajuru cyagezeyo, ariko umuntu as a human being ntabwo yahageze. Sure. Naryo ariko bifata kuko baranabigerageje. Abarusiya batabeshye barabyira ko byarabonaniye, suko baka technology. No way, but they failed. Those ones were lying. Bareba barabeshyaga. Barabeshyaga kugira ngo erega kiriya kintu umuntu kugikandagiraho ubwacyo no kwitanga. No kwitanga cyane gukomeye, kuko hariya ntabwo bafite gravity. Ushobora kuva nkaho ugasimbuka ukava ngaha ukagwa nkiriya kuri rompo, kuko nta gravity hari, n'ibintu byinshi utamenya wahurirayo nabyo. Ni impamvu ki rero yo kubeshya isi? Kubeshya byari ibintu bya super power rivalry, no kubeshya abantu. Science harya ifitemo ibyo beshya, kandi bafite ibintu byinshi kuko by'ubutwari bakora, ariko bijyanye no kwica umuntu. Rwose ibyo babigeze bafite ubushobozi bukomeye cyane bahabwa n'abadayimoni. Kandi ibyo kujya ku kwezi no kujya hehe
nta nicyo bifashije satani kandi satani niwe ukora abahe badayimoni babibaha amaze musobanurire neza Mm. the technology we have does not derive from man. Technology dufite cyangwa ikoranabuhanga dufite ntabwo rituruka mu bwenge bw'umuntu. Ni rituruka kuri satani kandi satani inyungu zafite zo kujya mu kirere nizo kuza ku isi akayikora uko ashatse abantu akabihindura bakamuramya. Izo nizo nyungu afite n'uwo mugambi n'ibyo kuzerera se mu misanzu rajya gukora iki. There is nothing there. Nta ajya kwa icyo ashaka ni hano kandi hariya kwajya we abadayimoni ntaho bose barahanyura bagenda kuko byo ni imyuka. Rero twebwe icyo ashaka ni ukucinyiza tukamukorera. Technology dufite ikomoka kuri indi kuri satani gute? Ikomoka kuri satani technology we have. Niyo mpamvu idakoreshwa mu rwego rwo kuzanira umuntu agakiza n'amahoro. Ikinyejana cya 21 tugezemo giteye ubwoba muri technology ariko nibwo turushijeho kubabara. Nazo n'indwara ubwazo ziracurwa z'ibyorezo turimo kugira ngo umuntu arimburwe hifashishijwe bene n'izi nkingo zikoreshwa n'ibindi byago tuzahura nabyo. Niyo mpamvu tugaburirwa ibyo kurya byateguriwe kugira ngo tuzarware. Ubuse bambwira ubutaka bwacu aricyo bwabaye kuki bari badakoresha imbuto basukuza bakoresha bakaduha izo batubuye. Ahari nuko izakera zitakera. Ubutaka se bwabaye iki? Nta kintu cyahindutse. Oya dufite ifumbire yacu twakoresha ariko ibintu byo bakoresha badukorera ni abantu benshi ntabwo dushobora kubimenya. Ariko bino bintu birimo umugambi w'ubwenge bukomeye cyane. Ibyo kurya biriya ubwabyo stored foods canned foods zirimo uburwayi bwizanira abantu indwara nyinshi remo na za kanseri n'ibindi. Yes. Ni ukuvuga rero byateguwe kugira ngo abantu barware abantu. Niyo mpamvu abantu bazakubwira ngo n'ibyo byo kurya byawe by'umwimerere bizakugirira umumaro kuruta kurya biriya bintu. Iby'umwimerere se wabikora muri iki gihe? Iby'umwimerere tuvuge ushobora kujya mu cyaro hari aho ahagishoboka ko wasarura utuntu ukarya. Yes. Uyu yaravuze ngo ese kwizera kwa bukuhe niba ubu ngubu kwizera gushingira ku bwenge bwa muntu ndetse n'ubushakashatsi. Uwo ngubwo ibyo avuze n'ubwenge avuze neza. Kwizera tugomba kugukura kuri ibyo ngibyo, tugomba kugukura ku bwenge bwa muntu. Kuko icyo kibazo cye n'icy'ubwenge nagisubiza ngo ubwenge bwa muntu bwatangiye gukurikizwa mu kinyejana cya 18. Hadutse filozofi yitwa rationalism. Iyo filozofi ya rationalism yigishaga abantu ubwayo. What is rationalism in definition cyangwa igisobanuro nyacyo cya rationalism no gukora ibintu wishingikirije ku bwenge bwa muntu, icyo bita human reason. Kuvuga rero icyo gihe ubwenge bwa muntu bwatangiye kuba aribwo bugomba kugenzura ibintu byose by'umuntu yiga harimo n'iyobokamana. Niyo mpamvu uhereye icyo gihe abantu binjiyemo filozofi yitwa humanism. Humanism igambiriye kuvuga ngo mu muntu bwe harimo icyo bita the Christ energy seed. Uvuga ngo muri we umuntu harimo imbuto yo kuba umuntu yaba nka Kristo. Umuntu afite ubumana muri we. Niba Kristo yari Imana ntabwo ari gitangaza nawe uriyo kuko muri we muri karemano yawe harimo imbuto yo bita Christ energy seed ikubamo. Bityo rero ukeneye gusa kuyibyutsa, amara kuyibyutsa igakora ibitangaza nk'ibyo Kristo yakoraga. So Kristo ntabwo ari atandukanye nabo. Ndetse hari n'inyigisho z'abo bita neo-gnostics bigisha neza basobanura ngo Kristo ibyo yigishije ntabwo abantu babyakiriye nk'ukuri. Ntabwo ari umukiza ahubwo yaje kuduhishura ko twebwe ubwacu turabakiza dushobora kwikiza. Yes, iyo nyigisho zirahari uzazumva. Yeah. So rero for that matter no kuvuga ngo izo nyigisho zigenda ziza nizo gatandatu. Umuntu asimbura Imana kumva yuko muri we arimo agakiza gashobora guturuka. Abakiriye iyo filozofi niyo mpamvu bagiye kurimbuka kuko muri bo ikintu cyitwa ubumana ntikiri kumwe nabo. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abafite icyo kimenyetso batandukanyijwe n'Imana. Abandi bakavuga ngo ni icyumweru abantu bene bacu babadive ngo niyo kimenyetso cy'inyamaswa. Abandi bakavuga ngo ni uruce
kiriya gishinge bakita bate mu kinyarwanda urukingo abandi bakihanukira ngo ni microchip. Abantu bagenda babiting about the bush. 666 yes 666 is a spiritual entity. It's actually a spiritual item. Ni ikintu cyo mu mwuka twakiriye, ntabwo ari ikintu bazadushyira mu gahanga. Kivuga mu gahanga ko kizaba kiri mu bwenge, kikavuga mu kiganza ko kizaba kiri mu mirimo, mu bikorwa dukora. Ntabwo ari papa. Ariko barugose barasetsa. No way, papa se ni ikimenyetso. No, papa ahubwo bamwita inyamaswa. However, papa like any other political leader, kuko any political and religious leader. Ubundi antikristo naza kumugaragaro. Azaba ayobora ibintu bibiri. Azaba ayobora idini, iyobokamana kandi ayobora na politiki. So twavuga yuko umuntu ukora nk'ibyo usa nk'ibyo uri mu isi ari ishusho yo ku buryo bugaragara, ariko ntabwo ari bo dutegereje uzaza, ko we azaza mu gihe gikwiriye. Azamanuka ava ku misozi miremire ya Himalayas, kimwe n'andi madini yandi. We ni inyamaswa itegeka isi byose ni bimwe, kuko birigaragaza yuko inyamaswa ihetse maraya. Ni ikintu kimwe mu buryo bumwe. Okay, hari umuntu watubajije ngo se ubona umwuka wera kiyobora amadini cyangwa ayobowe na systeme ya Blue Beam project ya Illuminati? No way. Okay, amadini ntabwo ayoborwa n'umwuka w'Imana, icyo cyo ntabwo ariko bimeze. Ayoborwa n'umwuka w'Imana ntabwo yaba akiri amadini, ryaba ari itorero rya Kristo. Ahubwo no ayoborwa n'iki? Amadini ayoborwa n'amahame yayo gusa, kuko yamaze kwinjirirwa na programme yatangiye mu kinyejana, mu itangira y'kinyejana cya 20. Ubwo amadini ya ubu protestant bwacibwaga intege, mwanya wo gutera imbere bugasubira inyuma, bugakonja, bugatangira ubwabo guhuza bakoresha icyo bita ecumenism. So ecumenism rero yazanye amadini gufatanya, kuba atagishaka kugira ngo ahishure gukiranuka kwa Kristo, ahubwo agendera ku mahame gusa ari yayobora n'imihango yayo. Ubwo rero icyo gihe ntabwo bakibaye spiritual organization, ntabwo aba kibaye umwuka. Oya, ahubwo ababaye aya mahame n'ibitekerezo. Ahubwo biri amambu aya yacu yitirirwa umwuka, yo ugasanga noneho acyarushije yandi nuko ayoborwa n'imyuka yo kuyoborwa noneho n'amahame. Akayoborwa n'imyuka y'abadayimoni, akaza gahanura nk'ibyo twavugaga, agakora n'ibintu bya gikonikoni byitwa ibitangaza, ariko mu by'ukuri atari abantu bakayakurikira. Hako dufite amadini yitwa amatorero y'umwuka hano mu gihugu ndetse no ku isi. Ayo niyo nkubwira ayoborwa n'imyuka y'abadayimoni. Niba ayoborwa n'umwuka ni ikintu cyoroheje kandi tuzabibona, kuko ntabwo turwanya umwuka w'Imana. Iyi systeme uyu muntu avuga yashyizweho muri project ya Blue Beam, bihurira he no kuyobora aya madini biriho ubu ngubu, kuko we abihuza n'uburyo leta isigaye yivanga mu miyoborere y'amadini? Kugira ngo turangize wenda, kuko ari gahunda nyine, ni ukuvuga ngo aya madini ahurira ahubwo na biriya byanaza, cyangwa se na political system ikora mu mwijima, nuko hari imiryango 36 y'abafrimaso. Iyo miryango bayita ultra Freemason lodges. Ayo ngayo afite imbaraga zikomeye za gikonikoni. Nta munyepolitike cyangwa umuyobozi w'idini rikomeye utazwi nabo ushobora guhabwa umugisha wo gukora. Abo rero mfite agatabo wenda igihe kigera tuzabikoraho ikiganiro, agatabo kitwa Paving the Road to Hell. Ndibwira ko abantu bazarushaho kwimenya kurushaho. Tuba tugarukiye aha ngaha. Yego. Ukareba icyo kibazo tukazagitangiraho ubutaha. Murakoze. Ngira ngo dushobora no gusubika ibyo biganiro bijyanye n'aya madini, kuko hari abantu benshi babajije ku bijyanye n'isabato. Icyo ni ikibazo kiri important, kuko turacyahari mu gihe Imana kidutije ubuzima. Kuko nanone ikintu cy'isabato ni ikintu gikomeye cyane, kuko umuntu wakibajije adasobanukiwe icyago arimo ntacyo twaba tumumariye.
twaba tugiye mu bindi wenda bimutera amatsiko mu bundi buryo ariko kandi cya kindi cyica ubugingo akicyubatseho kandi atari cyo niyo mpamvu nabyo tuzabanza tukabikuraho tukabireba nibire ko ubutaha twazashaka uburyo Imana izadufasha. Twabararikira no gukurikira iki kiganiro tuzagitegura muri weekend yacu itaha ubwo tuzagirana ikindi kiganiro kugira ngo tubigarukeho bino tubirangize. Tuzabigarukaho kuko hari n'uwatubwiye ngo tuganirize kuri New World Order n'imiryango 36 ya Freemason. Iyo miryango 36 tuzamusubiza tureba muri cyagiye tuzaba twifashishije igitabo cyitwa Paving the Road to Hell. Ari naho ngira ngo kino kibazo cyaza avuga ngo hari aho uvuga ku isi itakiyobowe n'abantu arabaza ngo mbese ninde uyoboye isi muri iki gihe. Iyo ni gahunda yatangiye mu kinyejana cya 20 mu intambara ya kabiri y'isi yose. Ese kabiyoborwa n'icyo twita physical entities. Ni ukuvuga ibiremwa bitagaragara bitambaye umubiri ugaragara. Ibyo bikora ariko bikuinfluencing ibyo bishaka bigakorwa n'abantu tubona abantu tubona bakaba ari abagaragu. Yahise abaza ikibazo aravuga ngo mbese ibi bintu uko biriho bisohora aho ni kwaba ari ugutsindwa kw'Imana. Ntabwo ari ugutsindwa kw'Imana kuko ni ugutsindwa k'umuntu na Satani. Kuko umuntu yanze kwemera no kwizera icyo Imana yakoze kugira ngo Yesu Kristo amubere umukiza. Muri Bibiliya ivuga ijambo rikomeye avuga ngo uwambaza izina ry'umwana w'Imana azakizwa. None se ibyo shashaka kuvuga iki? Azakizwa mu kisi muri ibi byose muri ibyago byose turimo. Uyu yarabajije ngo mbese pasiteri yaba yemera Bibiliya dufite muri iki gihe ni ibiki abona byaba byarongewemo kubw'inyungu runaka. Nta Bibiliya yararinzwe ku buryo abantu batazi neza ibyo bavuga. Niho kintu niwo mwimerere dufite. Cyane cyane Bibiliya iyi yera ikomoka muri King James. Ibyo ntabwo zigeze ziba tampered with. Cyakora izi Bibiliya tugenda tuzana sinyankunda no kuzisoma nk'iyi yitwa ijambo ry'Imana. Nibwira yuko umuntu yayisoma for the purposes of study. Kugira ngo iragira ibyo yiga cyangwa akora ubushakashatsi. Uko yo yibonye usanga hafi nka 70% ari Bibiliya ntagatifu. Ibyo rero nkaba nibwira yuko iyo ntabwo twayishyira muri Bibiliya yacu ya Protestant. Ikindi cya kabiri hari Bibiliya zindi nk'iriya y'Abayehova. Hariho n'izindi zigenda ziza nshya zizarushaho kugenda zita umurongo. Hari n'abandi bakoze ubushakashatsi bashobora kutwereka tukagenzura ibyo hari abageze kunyereka ibyagiye bivamo bavuga ngo byavuzwe ukundi cyangwa si byo ariko nsanga baribeshye ahubwo translation ari batumvise. So for that matter no Bibiliya igihari kandi iracyahagije kugira ngo umuntu nakurikiza ibirimo akizwe. Ibyanditswe biri muri Bibiliya birahagije kuzana umuntu agakiza yizeye. Turi hafi gusoza cyane ko iminota yacu twe twihaye iriho yegereza. Twasoreza kuri ibi bibazo urabisubiza muri make aravuga ngo mbese isi y'umwuka ibaho niba ibaho ni iyihe umuntu uyibamo ayibe mate. Isi y'umwuka sinyumva icyo ashaka kuvuga. Isi y'umwuka itari iyise turimo i physical world. Yes. Iyo ngiyo izwi n'Imana. Uko biriya Imana dutwara tuzaba twambaye ubwiza uko Yesu azaba ari ko tuzasa. Ibyo rero niho tuzaba iyo niyo si y'umwuka. Iyi ni isi yacu tuba muri physical. Cyakora tukayoborwa n'umwuka w'Imana bwo kwizera Yesu Kristo. Yaho dukora ubushake bw'Imana kandi twizera ukuri kuturuka kuri yo. Ndaravuga ngo mbese ukurikije uko ibi bihe turimo bimeze biracyashoboka ko umuntu ashobora gukiranukira Imana. Birashoboka ko ntabwo ibintu byigeze koroha. Ubundi gukiranuka ntabwo ari uko umuntu aho ngo naho tuhura n'ibibazo. Ubundi gukiranuka kwacu guturuka ku buntu. Ubuntu ni ikisi cyangwa icyo bita grace. Grace is a power from God. Ni imbaraga z'Imana zituma umuntu akora ibirenze ubushobozi bwe. So rero gukiranuka kwacu ntabwo ari ukwacu. Twigishijwe yuko gukiranuka kwacu haba harimo cya kintu cyo kutusubiza mu mategeko. Kwitondera amategeko. Kandi kwitondera amategeko ku bwa kamere yacu ntitwabishobora. Iki ni ikintu cyavuzwe kera muri Bibiliya kirahari. Mose amaze guha Abayuda yarababwiye amategeko Abisirayeli. Yarababwiye ngo amategeko mbashyize imbere ku bwanyu ntimwayasohoza. None se kuki utagitekereza? Ni ukuvuga ngo gukiranuka uhereye mbere na mbere. Gukiranuka k'umuntu ntabwo guturuka kuki
kuri we buturuka ku Mana, ari nayo mpamvu ubushobozi bwacu kugira ngo dukore ibyo Imana ishaka bitazaturuka muri twe. Twebwe umurimo wacu ni ukwiyambaza Kristo kugira ngo dufashe. Uko dusaba Kristo ngo aduhe amafaranga, aduhe gutera imbere n'ibindi, nyaba ariko twamusaba kugira ngo duhe gukiranuka, tukaba ari bitwara no mu butayu gusengera isi bigeze kuri. Yes. Ikibazo gibanziriza cya nyuma aravuga ngo ese ijuru ririho cyangwa n'iterabwoba ryazanywe na systeme ya Illuminati? Iyobokamana ko rikomoka muri Katolike, ubwo ntiyaba ari business aho kuba ukuri? No, Katolika just usurped that concept. Ntabwo rikomoka, ntabwo iyobokamana rikomoka muri Katolika. He is wrong. Ntiro njya kumusobanurira, ahubwo nabanze amenye iyobokamana rikomoka he. Yes, iyobokamana rikomoka kuri Abraham. Uyu Imana yatoranyije. Iramuhamagara imutandukanya n'ibigirwamana. Iramubwira ngo muri we nimwe amahanga yose azaherwa umugisha. We n'ubutatu uzacyongeraho. Yego. Iki cyo kibanza kivuga ngo ese ijuru ririho cyangwa n'iterabwoba ryazanywe na system? Ijuru ririho niyo tuzajyamo tuvuye mu isi. Yes. Turiho turabisubiza muri make, tuzabirambura mu gihe gitaha. Ntekereza ko hari n'ibindi byinshi tuzagarukaho. Yes. Ngira ngo uyu nguyu wabajije ngo ikijyanye na microchip, aravuga ngo mbese izi microchip koko ziriho, ni ubundi niki koko se bazishyira mu bantu? Tuzabivugaho mu kiganiro cyacu gitaha. Kiba gishaka kuvuga gutekereza neza uko ugiye kuvuga ikintu. Okay, turabashimiye rero bakunzi bacu, bakunzi mudasiba kudukurikirana. Naha dusoreje iki kiganiro cyacu twagiranye na Pastor Musesi uyu munsi. Turagushimira wowe wamaze gukora subscribe, ndetse nawe udasiba kudukurikirana uko bwije nuko bukeye. Hari abantu benshi cyane badukunda badasiba kubitugaragariza, haba mu comment batugezaho, ndetse n'ibindi biganiro bagerageza gutanga ibitekerezo byabo kugira ngo byubake societe. Dushimiye kandi Pastor Musesi waduhaye umwanya kuva Nyagatare agahitamo kuza kubonana natwe kugira ngo tuganire. Imana iguhe umugisha. Turabararikira ibyo biganiro bindi tuzakora, kugira ngo turifuza guhera noneho mu mizi tukagenda kimwe ku kindi, kuko mwumvise ko hari ibyo agenda asobanura ariko akabisobanura mu buryo bw'incamake. Turashaka ko tuzabirambura, niba ari Blue Beam Project tuzaba turiho tuvugaho, niba ari iyi miryango 36 y'aba Freemason, ndetse n'ibindi byose ushaka kumenya. Iki ni ikiganiro shiramatsiko, tuzagerageza kubiva imuzingo, amatsiko yose ufite ashiri. Murakoze cyane Pastor. Yakoze cyane ufite yanjye. Sinzi niba hari icyo ubwira abakunzi bawe ndetse n'abantu bakurikiye. Cyo nabwira abantu no kubashimira abantu bose kugira ngo bamenye Uwiteka Nyiringabo, yuko bakanguke. Turi mu bigiye biruhanyije, ntabwo ibihe biri imbere bizaba ari byiza, ariko kandi ni byiza yuko bizasanga ufite Kristo, kuko wambaza iryo zina niwe uzakizwa. Sibatera ubwoba, ahubwo ndabararikira ibiriho kugira ngo baba abantu nyabantu, kandi abafite amateka barabizi uko twari tumeze imyaka 10 20 siko bimeze ubu. Kandi barushaho kugenda byihuta bigana habi, ariko abantu b'Imana bazatsinda. Ni muri we Kristo tuzatsindira byose. Imana ribaho umugisha. Ndumva nari nta kintu nakongeraho, wenda nkaba na mbere yuko dusenga navuga yuko abashaka kino kiganiro tukumbaza ibi bintu, bampamagaye kuri telefone igendanwa ariyo 0788 50 60 76. Bene wacu ba diaspora bo no gushyira akamenyetso ko guteranya, bakandika 250 bagashyiraho 788 50 60 76. Rero Imana ibahe umugisha. Murakoze. Ushobora guhamagara Pastor kuri iyo nimero, kuko WhatsApp haba hari ubutumwa bwinshi cyane, kugira ngo abusubize biramugora, bisaba ko afata iminsi, ariko iyo umuhamagaye afata igihe akaba ashobora kugusubiza. Ushobora kuba kandi hari ikibazo wumvaga twagombaga kuba twabajije tutabajije, kitwandikire muri comment kugira ngo tuzakimubaze mu kiganiro cyacu cy'ubutaha abashe kugisubiza. Niba hari n'ikindi wari ufitiye amatsiko wumva ushaka gusobanukirwa nabwo, wakitumenyeshe kugira ngo mu kiganiro gitaha we kuzacikanwa. Karibu no gusenga Imana. Nakoze. Uwiteka Mana Nyiringabo, turagushimye, uri Imana igira neza. Amagambo tuvuze twiringiye yuko azaba imbarutso y'ubumenyi bwagutse kubazakurikira ikiganiro, kandi umwuka akazaba ari kumwe nabo, cyane cyane bandi bizeye izina ryawe bataryarya,
mwami wanjye uzabahishurire kureba n'abazafashe abandi bose hirya no hino mu gihe tukiri kuri iyi si. Ushimwe ku mbabazi zawe tubyambarije mu izina ryawe Kristo Yesu umwami wacu, amen.